Abana. Karame. Abana. Karame. Amakuru. Neza. Amakuru. Neza. Mukunda kwiga. Yego. Mwiga iki? Murakoze cyane, nimwiye amashyi. Abana muraho neza, amakuru yanyu nizere yuko ari meza kandi biranagaragara no ku maso yanyu. Nitwa Nsanzimfura Vena, aba ndi umwarimu wo kuri ikigo cy'amashuri cyitwa Zibayimamo. Ndumva tumaze kumenyerana, tumaze kwiga ibyigisho byinshi bitandukanye, ariko muri aka kanya ho nkaba ngarutse kugira ngo twongere tuganire ku bintu bigaragara cyangwa se ku bintu tuba dufite ku mibiri yacu, aribyo byitwa imyambaro. Ubu rero tujye kuganira ku myambaro y'abana ndetse turebe n'imyambaro y'abakuze. Reka muri aka kanya duhere ku myambaro y'abana. Turabonamo umwambaro wa mbere, ikoti. Mwese ikoti murarizi, mukunda kuryambara iyo hakonje cyangwa se imvura yaguye, mbese uko biri kose byumvikana ko mufite imbeho. Ikanzu, hari ikariso. Ikariso ni umwenda w'imbere, ntabwo ari umwenda bambara inyuma. Ni umwenda w'imbere umuntu yambara inyuma, akaba yakiraho nk'ikabutura cyangwa se ikanzu nyine cyangwa se ipantaro. Inkweto, inkweto nazo murazizi, bazambara mu birenge. Umupira, umupira ni umwenda umuntu yambara mu gice cyo hejuru. Ndumva mwese muri mwebwe n'uwaba ahangaha adafite umupira, ariko umupira yaba awufite mu rugo. Dukomeje nanone tureba indi myambaro y'abana. Murabona ipantaro. Ipantaro ni umwenda umeze nk'ikabutura, ariko ikabutura ndende igera hasi ku birenge. Ijipo. Ijipo ni umwenda wambarwa n'abana b'abakobwa. Tubonye nanone ubundi bwoko bw'inkweto. Inkweto z'abahungu nizo ziba zimeze kuriya kenshi. Amasogisi. Amasogisi ntabwo ari inkweto, ahubwo zo zambarwamo imbere. Ni nk'umwenda wambarwamo imbere mu nkweto. Hanyuma ingofero. Ingofero yambarwa mu mutwe. Isengeri ni umwenda wambarwa mo imbere mu mupira cyangwa se mo imbere mu ikoti. Ndizera yuko iriya tumaze kuvuga mwese muyizi. Reka turebe nanone indi ikurikiyeho. Hari igisarubeti. Isarubeti ni umwenda uturuka kenshi hejuru ku mutwe cyangwa se ugahera ku ijosi, ukamanuka n'amaboko byose ukarinda ugera ku birenge, ari umwenda umwe ufungiye hamwe. Abana bato bakunda kuyibagurira kubera ko bakunda kugira imbeho, bajya babarinda imbeho. Umupira w'imbeho nawo ni umupira umuntu yambara inyuma y'undi mwenda cyangwa inyuma y'undi mupira kubera ko aba hakonje. Turareba none umupira, tukareba n'ikabutura. Ikabutura nduva mwese muyizi, kuko muri aka kanya hano mu ishuri niyo mwambaye. Mwambaye amakabutura, abana b'abahungu niyo mwambaye. Tugiye kureba nanone indi myenda abantu bambara, ariko yo ikaba ari imyenda y'abantu bakuru. Turabonamo ikanzu. Ikanzu ni umwenda w'abantu bakuze ukunda kwambarwa n'abakobwa bakuze cyangwa se n'abadamu. Hanyuma turabona umupira nanone, ariko ukaba ari umupira w'abantu bakuze nayo. Uyu nguyu turi kureba imbere yacu ukunda kwambarwa n'igitsina gore. Turabona inkweto, inkweto z'igitsina gabo. Turabona ikoti, ikoti riri tureba imbere yacu hano ni ikote ry'abagabo. Turareba ishati, ishati turi kureba ni iy'abagore. Hanyuma tukabona ijipo n'ikoti, nabyo ni ibyambarwa n'abakobwa cyangwa se abadamu bamaze gukura. Tugera none gukomeza tureba indi myenda
y'abantu bakuze. Turareba ishati kuri nomero ya 7, turabona ishati ni ishati y'abamama bacu cyangwa se abandi batari abamama bacu ariko bababyeyi bakuze. Turabona ipantaro ishobora kuba yakambarwa none na papa cyangwa se mukuru wawe n'undi w'umugabo ukuze. Turabona inkweto, zira nkweto tureba hariya ku nomero ya 9 ni inkweto z'abadamu. Turabona ikoti ry'imvura. Ikoti ry'imvura tureba hano rifite n'ingofero, rikaba ririrerire, bigaragara yuko uryambaye rwose imvura iramutse iguye itamugeraho vuba ngo imukonjeshe. Turabona n'ingofero, ingofero itukura, ntekereza yuko abenshi bashobora no kuyambara barimba bakayirimbana. Hano turareba ikanzu ifite udushumi ku maboko. Muri aka kanya rero turimo turasoza icyigisho cyacu, nizere yuko iriya myambaro mumaze kubona nayo yunguye byinshi ku bumenyi mwari mufite, izakomeza kubafasha gusobanukirwa n'ubuzima tubayemo, ibidukikije bitwegereye, ibyo twambara n'ibyo tubana nabyo umunsi ku wundi. Ubwo rero tugiye gutandukana, nimugera mu rugo musuhuze ababyeyi banyu, kandi ubutaha nimujya kugura n'imyenda mujye mwibuka ko mwabonye amazina yayo, mugende muyazi muyavuga. Murakoze, mugire ibihe byiza. Bye bye abana.